muri yo turi buze kuba turimo turaganiraho, reka nkubwire ko ndi buze kukubwira ko Sheri Silver yamaze kuba yatandukana n'umwe mu bana bakoranaga. Ese uwo ninde? Ni nako kandi ndi buze kuza kukubwira ibyo mufti w'u Rwanda yamaze kuba yatangaza bijyanye n'aho amakuru y'umusigiti ugeze ndetse n'ibirimo bigenda bisabwa. Ndaza kukubwira ko kandi mu makuru yandi ya showbiz ndaza kuza kukubwira ko umunyemari Coach Gael aharaye cyane Juno muri iyi minsi. Ese bihagaze bite? Ibyo uraza kuba ubimenyera muri aya makuru, hanyuma uza kumenya uko gahunda zose zihagaze. Bamporiki Edouard hari amagambo amaze iminsi ari kuvuga ku bijyanye n'igitaramo cya Bruce Melody ndetse na The Ben. Ese yaba yaravuze iki? Turaza kuba tubigarukaho. Ndaza kukubwira ko uwamenyekanye nka Sky 2 yamaze kuba yarekurwa. Ese bimeze bite? Ibyo nabyo turaza kuba tubyibandaho. Ama-G The Black mu burakari bwinshi cyane yamaze kuba yashyira ukuri hanze kuko yamaze kuba yatandukana n'umugore we. Ngayo nguko, ayo ni amwe mu makuru ari update ahari. Titi Brown yamaze kugaragaza ko yatandukanye n'umusheri we bakundanaga ndetse ko hari n'ibyo yifuzaga kuba yamukorera bijyanye no gutera ivi ariko bikaba byaranze. Se koko uwo abandi batekereza ko yari ari kumwe nawe yaba ari we cyangwa barabeshya? Ayo nguko, ayo ni amwe mu makuru rero tubuze kwibandaho. Hanyuma ni nako nkubwira ko dufite amarangi meza muri Life Paints. Dufitemo amarangi meza cyane, amarangi ushobora gutera ku nzu ikamera neza, nta byo kuzana ngo hirya no hino ngo byagize gute. Ni muri Life Paint tukufitiye amarangi rero meza kandi y'ubwoko bwose bugiye butandukanye. Duhamagare niba ushaka kurangura cyangwa kugura kuri 078 67 23 053. Nuko nguko bimeze. Reka ngusuhuze ari nako kandi mwifuriza gukomeza kubwubwa neza n'ibyo urimo bigiye bitandukanye. Amazina yanjye ni nk'uko bisanzwe, cyangwa ubwira ngo niba utaradukunda reka nkubwire ko bizarangira udukunze. Bitatu ushobora kwigira ku ikosa uzatekereze ku ikosa, ari nako kandi uzaryigireho, hanyuma ufate icyemezo ko utazigera wongera kurikora na rimwe. Nizera ko mwese mumeze neza muri ahantu hagiye hatandukanye, abari hano mu mujyi wa Kigali, mu ntara z'u Rwanda mwese reka tubabwire ngo muri ab'agaciro gakomeye cyane. Muhari kubera ko duhari kandi natwe duhari kubera yuko muhari. Uyu ni wa mwanya wa update showbiz, aho tugenda tubagezaho amakuru aba agiye agezweho aka kanya aba ahari. Muri yo turi buze kuba turimo turaganiraho, reka nkubwire ko ndi buze kukubwira ko Sheri Silver yamaze kuba yatandukana n'umwe mu bana bakoranaga. Ese uwo ninde? Ni nako kandi ndi buze kuza kukubwira ibyo mufti w'u Rwanda yamaze kuba yatangaza bijyanye n'aho amakuru y'umusigiti ugeze ndetse n'ibirimo biragenda bisabwa. Ndaza kukubwira ko kandi mu makuru yandi ya showbiz ndaza kuza kukubwira ko umunyemari Coach Gael aharaye cyane Juno muri iyi minsi. Ese bihagaze bite?
ibyo uraza kuba ubimenyera muri aya makuru, hanyuma uza kumenya uko gahunda zose zihagaze. Bamporiki Edouard hari amagambo amaze iminsi ari kuvuga ku bijyanye n'igitaramo cya Bruce Melody ndetse na The Ben. Ese yaba yaravuze iki? Turaza kuba tubigarukaho. Ndaza kukubwira ko uwamenyekanye nka Sky 2 yamaze kuba yarekurwa. Ese bimeze bite? Ibyo nabyo turaza kuba tubyibandaho. Ama-G The Black mu burakari bwinshi cyane yamaze kuba yashyira ukuri hanze kuko yamaze kuba yatandukana n'umugore we. Ngayo nguko ayo ni amwe mu makuru ya ari update ahari. Titi Brown yamaze kugaragaza ko yatandukanye n'umusheri we bakundanaga, ndetse ko hari n'ibyo yifuzaga kuba yamukorera bijyanye no gutera ivi, ariko bikaba byaranze. Se koko uwo abandi batekereza ko yari ari kumwe nawe yaba ari we cyangwa barabeshya? Ayo nguko ayo ni amwe mu makuru rero tubuze kwibandaho, hanyuma nkubwira uko gahunda zimeze. Reka nkubwire ko amarangi meza ari amarangi ya Life Paint, ni amarangi guturuka mu Misiri, amarangi y'ubwoko bwose. Waba ukeneye Widagad, waba ukeneye Silk, waba ukeneye Wall Master, waba ukeneye amamate, waba ukeneye amarangi agufasha gukora design nka gold ndetse n'amasilver n'amakopa ndetse n'amaflowers, ndetse kandi n'andi marangi yose. Waba ukeneye amakaralanta hose barayagufitiye. Wabagana rero, dukorera hano i Kigali, hanyuma ubundi ukaza wifuza kurangura cyangwa kugura, ushobora kuba watugeraho. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 078 67 23 053. aho ngaho ibintu biraza kuba bimeze neza cyane, bagufashe ibintu bigende neza cyane. Si ibyo gusa, ago nabura kukubwira ko Tired Soap ni uruganda rugufasha kwihangira umurimo, ariko ni uruganda rw'isabune z'amazi. Ni uruganda rugufasha kwihangira umurimo, bakwigisha gukora isabune mu minsi 3 gusa uba wamaze kumenya gukora isabune, hanyuma nawe ukajya ku ruhando rw'isoko, ukajya guhangana nawe, ukajya kwihangira umurimo. Niba rero wifuza kuba wabagana ngo bakwigishe mu minsi 3 gusa ube wamaze kumenya gukora isabune z'amoko yose, izikoropa, izoza, izifura, izisukura amasuku ahariho hose mu matoilette ndetse n'ahandi, kandi mu moko yose atandukanye, wabagana. Bakorera hano i Masaka, hanyuma ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Bahamagare kuri 079 60 7 959, ubundi bagufashe. Ni Tired Soap, ubundi ibintu bigende neza cyane, nawe ugire umwuga hanyuma wihangire umurimo. Ngayo nguko rero, reka twizamukire n'amakuru. Hari ibirimo biravugwa ko umugore wa Yamano yamaze kuba yababarira Yamano. Reka ibi ngibi byo dukomeze kugenda tubikoraho ubushakashatsi, hanyuma ubundi turebe koko niba byaba ari byo. Biravugwa ko timu ye yaba yamaze kuba yashyira hanze. Ayo ni amakuru umwe mu banyamakuru hano Yago uherutse gukora ikiganiro yabigarutseho, avuga ko muri timu ye ya Yamano bagaragaje ko umugore we yamaze kuba yamubabarira ibyaha byose yamuregaga. Byaba ari ikintu cyiza cyane, kandi byaba ari amashimwe menshi cyane. Bamwe mu bakurikira imyidagaduro mu gisate cya showbiz bamaze kuba babyishimira cyane, bagaragaza ko byaba ari byiza cyane. Reka tubirekere rero, ari nako kandi ubushinjacyaha nibwo buba buzafata umwanzuro kuri icyo ngicyo, hanyuma ubundi ibindi tuzabimenyeshwa. Imwe mu mpamvu ishobora gutuma umwana atandukana na Sherry Silver Foundation, umubyinnyi nka Sherry Silver yatangaje ko kimwe mu
kimwe umwana agomba kuba yujuje kugira ngo yemererwe kwinjira cyangwa gukorana n'umuryango wa Sherry Silver Foundation, ni uko agomba kuba yemera kujya ku ishuri mu gihe ari munsi y'imyaka 18 y'amavuko. Sherry Silver yavuze ko mu gihe umwana ari munsi y'imyaka 18 y'amavuko akaba adashaka kwiga nk'abandi, uwo ntabwo ashobora gukomeza gufashwa n'uyu muryango. Ati buri mwana wese uri munsi y'imyaka 18 y'amavuko agomba kujya ku ishuri. Umwana wese ubyanze ntabwo ashobora gukomeza kwitabwaho natwe. Impamvu iza bwa kabiri, uburezi n'ikinyabupfura bikabanza. Turi kugerageza kurera abayobozi b'ejo hazaza, atari abahanzi n'ababyinnyi gusa. Yakomeje avuga ko kuri ubu Sherry Silver Foundation bafite abana barenga 1000 bari gufasha, kandi bose ntabwo ariko bafite impano zihambaye, ariko nibura bari ku ishuri, kandi atekereza ko icyo ubwacyo ari ikintu cyo guterwa ishema nacyo. Ayo ni amwe mu magambo Sherry Silver yashyize ku mbuga nkoranyambaga, ni nka statement yo kugira ngo ashyire hanze agaragaza ko umwe mu bana yamaze kuba yasinyura amasezerano. Dore ko mu minsi yashize nibwo Sherry Silver yari yamaze gushyira hanze amasezerano y'abana basinyanye amasezerano, harimo abana 4, hakaba harimo umwe bamaze kuba batandukana. Uyu mwana rero mu kiganiro yagiranye na 3D TV yararimo aragenda avuga impamvu z'uko yatandukanye na Sherry Silver, aho yagarutseho agenda avuga ati ngo birababaje kuba mu marira menshi umwana yagiye arira, avuga ati birababaje kuba umuntu yagukura ahantu hanyuma yarangiza akaguhereza ubuzima bwiza, yarangiza akahita aguta. Mu gihe rero tuzagumya kubakurikiranira iyi nkuru ya Sherry Silver n'uyu muhungu yafashaga, tuzagenda tubibagezaho neza 5 kuri 5. Coach Gael yamaze kuba yagaragaza ko aharaye umuhanzi uzwi cyane nka Juno. Umushoramari Karomba Gael uzwi cyane mu myidagaduro nka Coach Gael aharaye cyane umuhanzi Juno, by'umwihariko ko mu ndirimbo ye Mariza wanjye yakoranye na Ruti Joel. Gael amaze iminsi agaragaza ko akunda iyi ndirimbo, gusa ku munsi w'ejo byageze aho yerura kuri konti ye ya Instagram avuga ko aharaye cyane Juno, ndetse atiyumvisha ukuntu indirimbo Mariza wanjye itaragira nibura miliyoni 5 z'abayirebye. Yatangiye agira ati iyi ndirimbo yasohotse turi muri za saga z'aba bagabo babiri, ariko ni indirimbo n'abuzukuru bacu bazatubaza ni gute idafite nka miliyoni 5 byibuze. Gael yanagaragaje ko aharaye cyane umuhanzi Juno, ati Juno umaze iminsi utanamo pe, ndaguharaye cyane.
Uyu muherwe anavuga ko iyi ndirimbo yasohotse abantu bahugiye kuri Bruce Melody na The Ben, gusa ngo n'abadukomokaho bazatubaza impamvu tutayihaye umwanya cyane. Aya ni amwe mu makuru rero ari kugenda acaracara muri iyi minsi, nagenda nkubwira muri update showbiz, inkuru kandi usanga kuri Empire, hanyuma ubundi nawe ukarebaho neza cyane. Mu yandi makuru nakubwira ko twagarukaho, tariki ya 25 Gicurasi, Mukamisha yifashishije urubuga rwa Instagram maze asangiza abamukurikira ubutumwa yageneye umugabo we New Bosco wujuje imyaka 25 y'amavuko. Irene yagize ati: isabukuru nziza y'amavuko ku buziraherezo bwanjye, umugabo wanjye hakaba amahoro yanjye, warakoze kumba hafi ndetse no kunkunda buri munsi. Ndanyuzwe kuba ngufite, mwifurije umunezero uzira iherezo, usobanuye isi kuri njye. Niyo Bosco na Mukamisha basezeranye kubana akaramata tariki 16 Mutarama 2026 mu bukwe buryoheye ijisho bwabereye ahitwa Kareba Garden i Rebero. Ayo nguko rero ni inkuru ushobora kujya ku gihe.com hanyuma ukayisangayo. Umunyamakuru Papi yinjiye mu muziki ashyira hanze indirimbo ye ya mbere yise Abanzi. Mu yandi makuru nakubwira ni uko umuraperi Sky 2 yarekuwe nyuma yo kwiyunga n'umugore we wamureze. Mu yandi makuru nanone kandi nakubwira nuko Titi Brown yamaze kuba yashyira indirimbo ye hanze ya mbere yise Urare, indirimbo yahurijemo abantu benshi batandukanye. Mu yandi makuru nakubwira nuko Titi Brown yagaragaje ko ubwo yakoranaga ikiganiro na Irene yavuze kuri depression yari amazemo iyi minsi yatewe n'uwo bakundanaga ubwo yari avuye mu igororo rya Mageragere, hanyuma aza kugaragaza ko hari umukobwa bakundanyeho bikagera ku rwego rw'uko yumva ko nta wundi muntu yakunda nk'uko yakunze uwo mukunzi we, yifuza kuba yumva yamubera umugore, agiye kumuporopoza umukobwa birangira abyanze, biza kumuviramo ko yumva ari ikintu kimukomereye kuri we ndetse kinamutera depression. Ngayo nguko. Mu yandi makuru ari muri update showbiz muri iyi minsi, Shaddy Boo yatangaje ko bitewe n'uburambe afite aho kureba abagabo, iyo yitegereje Nyampano amubona nk'umuntu utagira urugomo bitewe n'uko abona nta mbaraga afite zo gukora ibyo bintu, ndetse no mu maso ye akaba amubona nk'umugabo utakora urugomo. Ngayo nguko, ayo ni amwe mu magambo Shaddy Boo yavuze kuri Nyampano. Mu yandi makuru kandi nakubwira yavuzwe muri iki cyumweru, Hahirwa Abasenga Timothée wamamaye ku mbuga nkoranyambaga nka Sky 2 wari uherutse gutabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha yafunguwe. Kuri uyu wa mbere tariki 25 Gicurasi 2026 nibwo Sky 2 yafunguwe nyuma y'uko habayeho kwiyunga hagati ye n'umugore we wari waramureze. Sky 2 yatawe muri yombi kuwa 11 Gicurasi 2026
yarimo akurikiranyweho icyaha cyo gukubita no gukomeretsa ku bushake n'icyo guhoza ku nkeke uwo bashyingiranywe, aho yakubise umugore we basezeranye byemewe n'amategeko, akamukomeretsa ndetse akanamuruma ugutwi ku buryo bubabaje ku wa 5 Gicurasi 2025. Ni inkuru ushobora guca kuri Isimbi TV hanyuma ubundi ukayisoma neza. Muri iki cyumweru kandi muri iki cyumweru cyo kuri uyu wa gatatu nibwo abayisilamu mu Kigali Pele Stadium ku rwego rw'igihugu nibwo bizihirizaga umunsi mukuru wa Idil Adha. Ni umunsi ukomeye cyane mu minsi mikuru y'abayisilamu, aho abayisilamu baba bagiye kwizihiriza umunsi mukuru w'igitambo, aho baba bari kwibuka umuhango wa Aburahamu ubwo yari agiye gutamba umwana wo kumushumbusha, ikamuha inama mu rwego rw'uko yari yubahirije itegeko ry'Imana. Ngayo rero nguko na imwe mu makuru yari arimo aracaracara muri iki cyumweru. Reka nkubwire ko mufti w'u Rwanda mu ijambo rye yavuze kuri uyu munsi nuko yagarutse ku bigendanye nuko abayisilamu bagomba gushyira hamwe bagasangira, ndetse kandi bakaba bagomba kuba bafatanya. Ibindi yagiye agarukaho nibyo kuba azana ku kibazo bari bamubajije abanyamakuru bamubaza bati se mwaba mwarakurikiranye ku kibazo cya azana, aravuga ati yego twagikurikiranyeho, ndetse kandi tuba turimo turaganira na minisitiri wa Minaloc, dore ko ari we wahawe iyo gahunda kugira ngo azayishyire mu nshingano. Turi kubikoraho rero, turaganira, tumaze kuvuganaho nka 4, ariko biri mu buryo bwiza kandi bizatungana neza cyane. Ikindi yagiye agarukaho ni ikijyanye n'umusigiti wo mu Itunda. Yagarutseho ko ari umusigiti mwiza watwaye akayabo k'amamiliyoni, kandi abayisilamu baterwa ishema ko ari nabo bawiyubakiye hatarimo abaterankunga. Ngayo nguko rero, reka nkubwire ko Biryogo bari gushakisha umujura. Kamera zafashe yiba ibikoresho byo mu musigiti. Ikindi nakubwira dusoza, umujinya watumye asenya imva y'umugore we. Uyu mugabo yagize umujinya nyuma bituma asenya imva y'umugore we, n'ibyabereye muri Kenya. Rero nguko reka dusoreza aha ngaha, nako mbashimira cyane mwese muba mwadukurikiye muri update showbiz, hanyuma ibintu bigende neza cyane. Amazina yanjye ni nk'uko bisanzwe, nyamubwira ngo niba utaradukunda reka nkubwiye ko bizarangira udukunze. 3 ushobora kwigira ku ikosa